There was two kind of people. One were so wise to see what would be going on in today economically, and started planning for their savings. Other ones were just enjoying what they put in a day. They used it to have land, gold, but they didn't know the value of their property. Those who were aware of the future used it to have time and money. Now we have vibe in exchange of our property. That's why this generation doesn't succeed in everything they try to do. We have dropped debts of being one of our ancestors. Anyone to free us, please. Actually, we are strong. Mbonyi cyane wa muhungu na nitwa nje umva ribari bura umwana hari wambaye akantu kumukara hari yaryana agashanete ka bronze niba ari bronze ari kumwana rateye muhungu sijora umwana ntabwo yagenda namuvugishije bonne chance wenda ushaka cyose bakikuzanira na kiguhereza umwana ikintu ukeneye cyose muhano urebye ibintu biri hano iki ni ikibwa
bakuzanira ukanwa nta kibazo ikintu cyose ukeneye nakiguhereza mbese ufite amaso bakuzanira iki none se uzi ngo njye sinakumva umwana nanjye nakumva umwana nta kintu na kimwe nagukore Jasmine, rogu ryakwishe? Ngiye ryanyishe.
Pole. Meze ute? Sawa. Ariko ubwa nakamubona twanyiga umwenda ntamutegereze ndamubona Roruga yaje apakinga ibintu bye arangije arambwira ngo agize urugendo rutunguranye mbwira yagiye fiyanse we yamuhamagaye ngo aramushaka muri Amerika sha rero hashize amasaha nk'abiri agiye ubu ngubu n'indege ashobora kuba yayoreye mwari mufitanye gahunda aho byamutunguye tukaba dufitanye gahunda yo nashaka kuganiriza n'umugire wanjye inama n'inshuti yanjye ntugire ndamubura ariko wasanga yagiye mu rugendo rwamutunguye sha rwamutunguye yambwiye yuko fiyanse wiwe uri muri Amerika yamushakaga byihutirwa rero arambwira ngo aragiye nze kukubwira yuko yagiye bimutunguye cyagiye yagiye kuva nyine bimutunguye nta kibazo gusa nyine kuba nyine birambuye inshuti yanjye namufashe na sista nyine nashaka ikibazo nashaka kumubwira nyine ngo agire inama nk'umuntuye none hari ikibazo nyine kubwiye basi nawe ukangira inama nshonda hari n'ukuri ndahari kandi muteze yombi ngahumbwira nta kibazo muteze yombi nyine urabona ababyeyi banjye basize imitungo kandi iyo mitungo ntabwo inyanditseho yanditse kuri muyomba wanjye kandi muyomba wanjye ari kunshakisha ngo agire nabi kuko akazi ko iyo mitungo ari byo uzayizungura kandi wumve ko turamutse tunahuriye mu nzira byaba bibi Fred ari cyane yinjiye cyane n'ibyo byo kwiyamini yangaho bagiteta ngo ngarakaze icyana kiramusebe sure kabari kose ntabwo utangara mpari n'ibyana byose mwembe ranga biretse ijuru uburyo nsebeje mpani kandi nanjye mutungo ndayishaka kuko niyo yabyose ubuzima bwanjye mbega niho icyitegererezo nyine uvuga ati aha niho mfatiye nicyo kibazo nari kubwira nawe ikibazo cy'imitungo ntabwo icyo kibazo cyoroshye abantu bari gupfa ibintu by'imitungo noneho uri kumva nawe ni anko wawe gusa ikibazo cyawe kigomba kuba kizwi mu mudugudu ndetse no ku rwego rw'igihugu kandi tutibagiwe yuko tugomba gushaka n'umwavoka kandi umwavoka arishyurwa kandi uracyari muto wowe banza ukuri ushaka akazi wowe nubona amafaranga tuzashaka umwavoka akurikirana ikibazo cyawe ariko ubu ngubu rwose ntabwo byakunda wowe tuza hano mu rugo ni nko mu rugo ndahari nk'umuvandimwe nk'inshuti wowe ujye unyisanzuraho nta kibazo
yaba ari ibitekerezo ndahari yaba ari cyo ukeneye mu rugo abakobwa mukenera ibintu byinshi suzatinye kugira icyo nsaba ndahari nta kibazo kandi suzajya utinya kunyisanzura nk'uko wisanzuraga kuri wowe si byo wowe icyo ukeneye cyose ujye umbwira hari ikibazo Hey guys. Kosa ni iki gisekeje muri byose ibintu wasekaga ikintu cyari gisekeje ni iki? Jere sorry Fred. Gusa nsigaranye amatsiko yo kureba icyo cyana cya kure sini n'ibyana bikuyemera ahangaha gusagara. Sini se ko ari ugusebe. Umwana yansebeje. Samara, jya mubwire inama wakwikundiye Beraka ari ugukunda cyangwa Jennifer. Wari ukabari kurinda wajya gusaba kubera. Uburyo se yagiye nari. Wareka yerekana pe. Yikomeza nyine nari se. Ari zo njye twari. Genda gusebye umuntu. Samara, yansebeje cyakoza wababaje. Mva nabo. Oya mwana, na Beraka aramukunda atabizi cyane. Fred. Mani, jya wemera Bera ibyo kubwira. Umwana yansuzuguye. Brian, urabona njye? Munzi? Ariko umwana yansuzuguye. Urazi ko umuntu kugusuzugura. Ariko ukuntu yansuzuguye. Bro, ukuntu ndimo ndamukunda ubu. Ukuntu ndimo ndamukunda. Ndakora ibishoboka byose ku buryo nawe agomba kunkunda nk'uko njye noneho akarenza nk'uko njye ndimo ndamukunda sha rero ruga reka ngire icyo utwo nkora hariya hanze turasubira si byo sawa ni mbara kandi azamufashe sawa Alo? Alo? Bana yuha. Niba mukobwa mwahuriye hari ibipfa bya zimwe. Bro wanjye arahara. Noneho nagusura. Ngo nyohereza adresi basi zo mutuye. Oke. Mareka ni mitsima kwari ukiri gushinga. Utipe imishinga ye n'igihe kintu njyewe njyewe mwari iyo byanjye twanabivuyeho none se arashaka kuba nka Bill Gates ese mwari bireke bireke biriya si ibintu byawe bireke bireke guys very soon you are seeing my back yuuu umamubwire ubuzima ni buto burazangu bro ubuzima ni buto ni buto cyane ibyo biveho hari ibindi byo gukora byinshi cyane ibyo ipfabuye uzabajya nkane wandi yo app yawe ushaka gukora app ushaka kuba nka harya gutana bakaza ngi baba cyangwa bakaza ngi baga neza akore ko ahubwo se uwi wawe wabaye nka we ni wewe ndashaka gukora harya ya app ahubwo nashake ukuntu yakwikorera ibigage mani ibintu bya apusi ntabwo ari ibintu byawe if it's come now already what are you it's been succeeded
You succeed what, man? Leave it. Hey guys, guys. We have many things to do. We must say, wait. Hey guys, Sarge's a man. Hey. He's Sarge's. Sarge's a lot. Okay. Tava kuri telefone kandi ngambona akiye kumaso aho sumwana muri kuvugana mani sambe kabisa kandi no tuvugana na sambe nari. Okay rero bro rika ngengere ku kazi rero turasubira. Oh, yeah, I'm not sure.